Hari abantu benshi, abanyeshuri benshi, abaturage benshi bitewe n'icyiciro barizwamo, usanga biga amasaha menshi ariko bakarara biga bashaka kugira bazatsinde bagakora uko bashoboye kose, ariko iyo results zisohotse bagasanga batsinzwe cyangwa se ugasanga babaye mu cyiciro badashaka ko bagomba kubarizwamo. The truth is people don't fail exam because they are not intelligent. They fail because they use the wrong strategies. Bivuze yuko abantu benshi batsindwa kubera yuko atari abaswa, ahubwo batsindwa kubera ko bagiye bakoresha za strategies zitandukanye. Muri iki kiganiro ngiye kugira babwire ibintu bigera mu 10 by'ingenzi bishobora gutuma utsindwa, kabone nubwo waba waraye wiga cyangwa se wenda usobanuza, ariko finally bikaza kurangira utsinzwe. Muraza kunyihanganira kubera yuko ndaza kwisumarizinga, ariko iki necessary here ni ukukubwira bino bintu 10 ugahita ubihagarika uyu munsi. Nimba wabikoraga ntabwo uzigera utsinda, ariko niba uhagaze uyu munsi ukagera ku zo nama uzatsinda. Icya mbere ndagenda mvuga ikintu njya ku kintu gikomeye cyane. Icya mbere ni ukutagira gahunda ihamye yo kwiga, tukunda kwita lack of structured study plan. Cyagiye usanga nta gahunda ihamye ituma umuntu afite, cyangwa se usanga nta gahunda ihamye umuntu agomba kuba afite ya buri munsi, ugasanga gukora mu kavuyo rimwe na rimwe kandi akaba ashaka kwiga, ariko mu kuri ugasanga nta gahunda n'imwe afite ihamye. Iki ni ikintu gishobora gutuma yibona yatsinzwe kandi yarize, cyangwa se ahora mu gitabo, ahora muri syllabus, ahora mu ikayi, afite koca mwiza cyangwa se umuntu umukocinga bya buri munsi. Icya kabiri, urahita ureba niba ugiye ufite umwana cyangwa se nawe ubwawe ushaka kwiga ugatsinda, waba gukora nawe wenda kino kintu ni ukwiga cyane ariko nabi. Tubyita studying hard but ineffectively. It's not about hours, it's all about using the right techniques. Ahangaje twavuga yuko wenda ushobora kwiga amasaha menshi ariko udafite metode nziza itanga results. Iyi nyacyo nta kintu ushobora kugutwara cyangwa se nta kintu byakumarira, kubera yuko uzasanga wiga igihe kirekire ariko udafite metode nziza yo gukoresha, mu by'ukuri bizakubana ibibazo. Icya gatatu gisa nkaho abantu benshi bahuriramo ni uko usanga kenshi basiga ibintu by'ingenzi. Ahangaha nibyo twita ignoring important topics, cyangwa se focus is on topics that matters most, not just the ones you enjoy. Icya mbere wenda ugasanga urimo wiga ibintu ariko kwiga ibintu ukunda gusa, cyangwa se wenda ukiga bya bintu mwarimu yigisha ukumva ku giti cyawe, ukirengagiza yuko najya kubaza azakubaza topics zose. Bivuze ngo iyo ugiye kwiga wirinda amarangamutima yawe, ukirinda ibya bintu kugira ngo hera kuri bintu ukwiye kubizi, kuko nyine ibyuzi urabizi, ugomba kujya ku kindi kintu utazi. Ariyo mpamvu nyine kwirengagiza topic zose ukiga za zindi wowe wiyumvamo cyane bishobora gutuma utsindwa. Abantu benshi rero bibona hano hantu, ugasanga nimba agiye kwiga isomo runaka yibanda kuri bya bintu yumva cyane, akibwira ko ari kwiga nyamara ari kubesha ubwonko. Icya kandi gikomeye cyane ndagira tuze gusharinga hamwe cyangwa turavugira hamwe, ni ukudakora practice. Iki kintu cyo ni ingenzi cyane, kubera ko practice trains your brain to handle real exam conditions. Icya mbere iki ngiki rwose cyagombye kuba nicyo cya mbere wagombye guheraho, kudakora exercise ugende kuri past papers, cyangwa se kudakora ibizamini byagiye bihita, kutamenya ku kizamini gitegurwa. Ibi byose bishobora gutuma utsindwa ikizamini. Rero nkawe nk'umukandida witegura ikizamini, uba ugomba byibuze gukora ikijyanye na practice. Niba ugiye gukora ku mwanya runaka, tuvuge ugiye gukora kuri director cyangwa se kuri manager w'ikigo runaka, you need to practice from an exam. Ugomba kubwira umuntu akaguha ikizamini cyahise cyangwa se akagutegura ikizamini, noneho ugakora practice bijyanye n'iyo area urimo. Icya gatanu kiremereye nanone ni ugucunga nabi igihe, ibyo twita poor time management. Time management ukunda kuyisobanura cyane, ni hahandi n'umuntu usanga umuntu ajya mu kizamini ko mu by'ukuri ntazi neza gucunga igihe. Guta igihe rero cyangwa gutinda gutangira kwiga bigabanya amahirwe yo gutsinda. Niba uzi kuziga ushaka kuzakurikiza mu cyumweru kimwe, si byiza kugira ngo hasigaye iminsi 2 cyangwa umunsi umwe ujye muri syllabus cyangwa se ujye gutegura ikizamini cyawe. Ibi bizatuma utsindwa. Poor time management. Ugomba gutangira hakiri kare, ukamenya n'igihe uzasoreza ikizamini cyangwa se kwitegura ikizamini. Ngira ngo wera ku bantu batabonye ikiganiro cya mbere, muragenda mu kirebe ibi twabivuzemo. Icya gatandatu
ni stress n'ubwoba. Stress n'ubwoba byo navuga yuko ari ikintu giteye ubwoba kubera ko ubwoba bwinshi bushobora kukubuza gutekereza neza muri exam. Akenshi murabyibuka igihe twigaga muri high school, iyo bavuga exam akenshi wasanga umuntu yatutubikanye mu biganza, ugasanga nta mahoro afite, mu byoya byaje mu kwawa. Ibi nabyo ni ubwoko bwa stress hamwe n'ubwoba bukabije cyane. Ibi rero nimba uhura nabyo rwose, menya yuko gutsinda ikizamini icyo ari cyo cyose, cyaba icy'akazi cyangwa icyo mu ishuri, it is mandatory, uzatsindwa rwose. Rekeraho rero gutekereza ufite ubwoba mu gihe ugiye mu kizamini cyangwa se stress. Ndabibutsa ko ndi kubabwira ibintu 10 bituma abantu benshi batsindwa. Ukabona ubwo waba warize neza ariko utazi kubikoresha neza, ubu ni ubuhanga ugomba guhita umasteringa. Ibi bizatuma utsinda neza ko natwe twarabikoresha. Icya karindwi gikomeye cyane ni ukutaryama bihagije, lack of sleep. Kutaryama bihagije bigabanya ubushobozi bwo kwiyubaka no gutekereza neza, cyangwa se rest brains perform better, sleep is part of studying. Andi magambo navuga ko yoroshye cyane ni uko kuryama ari icyiciro kimwe cyo mu kwiga igihe wabikoze neza. Ruhuka bihagije, umenye igihe cyo kuruhukira, atari kuryama ukavuyo saa 6, saa 10, saa 2, saa 6 z'ijoro. No, you need to know the time to go on bed. Ukamenya ni ryari igihe cyo kujya kwiga, ni ryari uzakiraho gusinzira. Niba ari amasaha runaka wihaye ukayubahiriza uko byakabaye. Icya 8 nicyo twita kutizera ubushobozi bwawe, cyangwa se lack of confidence. Ndatekereza abantu iyo tuvuze confidence bumva icyo ari cyo. Ibi ngibi bya twita believe in yourself or confidence is a major key to success. Cyangwa se kuba ufite icyizere nibwo bushobozi bwa mbere bwo gutsinda. Kwiburira rero icyizere bigira ingaruka ku mikorere yawe, yaba yo gukora ikizamini, yaba yo kwitegura ikizamini, yaba yo gukora training runaka cyangwa seminars runaka. Yemwe namwe muba mutanga training cyangwa se murajya kuba aba trainer, igihe wabuze ikijyanye na confidence cyangwa se lack of confidence, kutizera ubushobozi bwawe, ibizaguteza mu kaga wo kuba fail. Icya 9 kinakomeye cyane, kwiga ku munota wanyu. Nari nabivuze ruguru gatoya ariko mbigendaho gatoya kuko nzi ko ndakigarukaho. Last minute studying. Hari igihe no mu ishuri usanga rwose cyangwa se muri campus cyangwa se wenda ku muntu utegura ikizamini yinjiye muri local ariko ugasanga kwiga ku munota wanyu. Ibi ngibi tubyita kubyibusha ihene igiye mu isoko. Ugomba kwiga mu buryo uri constant kandi ukabyiga hakiri kare. Ntabwo ubundi wakugombye kuba wiga ku munota wa nyuma, cyane cyane ko nkunda kuvuga yuko iyo wabikoze muri ubu buryo birangira n'ibyo wize mbere bivamo. Ugomba rero kwita ku kino kintu kuko iki kizatuma utsindwa buri teka kabone ubwo wabuzi ibintu cyane. Don't panic. Icya 10 ari nacyo cya nyuma byatuze gusorezaho ni ukutamenya uko examen ikorwa. Reka mbabwire kano kantu kubera yuko wenda nanjye kigeze kumbaho. Kujya mu kizamini utazi ukuntu system ikizamini yubatse, dukunda kubyita not understanding the exam format, cyangwa se kumenya uko ikizamini giteye mu rusange. Kutamenya format ya exam bituma utayikora neza nubwo waba warize cyangwa se baragusobanuriye kuri rwo hejuru cyangwa se ufite na training zitandukanye. Remember to know or to learn the format of an exam you are going to sit for. Niba uzi ukora ikizamini wenda tuvuge cy'imibare, menya uko format y'icyo kizamini imeze, ube familiar yacyo kubera yuko ibi nibyo bizaguha amahirwe nyayo gutsinda ikizamini. Reka nkwibwirire ibintu by'ukuri cyangwa se nkubwire ibintu bizagufasha. Abantu benshi batsindwa examen cyangwa se babandi tuvuga ko batsindwa ibizamu ntagaruka atari abanyabwenge, ahubwo they fail because the strategy that they use, not their ability. Mani magambo, they fail because of the strategy they use, not their ability. Ubuhanga bakoresha cyangwa se technique bakoresha ntago ari bwo bushobozi bundi bwabo. Hindura uburyo ukoresha, uhindure no kusubiza ibibazo byawe. Iki ngibi bizagufasha mu buryo bwo gutsinda ikizamini cya mu buryo bworoshye. Reka nkusabe nimba ugeze kano kanya tukiri kumwe ukumva yuko ikiganiro cyacu ari ngombwa ko wabana natwe ibindi biganiro ukaba dukunze, please subscribe on that channel Tela Success Hub. Uzagenda ubona ibintu byinshi cyane bitandukanye. Bino bintu bya applying ku bana bawe, bitoze ku bana bawe, bibwira inshuti zawe kubera yuko bizamufasha mu gutsinda neza. Bye bye, see you again. Hope that finds you well.